kurakara ni kamere gute inatire yawe no kurakara sinzi ko mu byumva ukuntu bigenda na adrenaline zizamuka mu maraso inkoni zuzabihindura gute impyiko uzazikuramo kuko idini n'Imana ntacyo bipfana iyo idini n'Imana byajyaga icyo bipfana haba ari idini rimwe noneho hari amadini utabara none se ko dusenga Imana kireka niba bemera nuba bazi ko dusenga Imana nyinshi ese nakubwiye ko baje batwigiraho batugurisha ibintu badafite batugurisha ijuru turarigura batubwira ko bakiza ibyaha turabibabwira tukumva ko twabikiza Ubundi turuganira na Dr. Rusa Bagirishyano n'umuntu twese kuganira ku bintu bitandukanye ariko kuri inshuro turibanda ku gitabo cye gishyashya cyitwa L'Afrique victime cyangwa se ngenekereje mu Kinyarwanda no kuvuga ko Afrika igihugu umugabane uhakubitikira cyangwa se ubigenderamo uhohoterwa bitewe n'uburyo wabyumva mu kugenekeza nyine mu Kinyarwanda reka manze nk'umwanya wenda uko mbyumva hari igihe umwanditsi anasobanura agasobanura yajimije simbizi umudusobanura mu by'ukuri L'Afrique victime ni igitabo kirimo iki gisobanura iki gishaka kuvuga iki murakoze Afrique victime ni ugushaka kwerekana ukuntu Afrika yabaye victime yahohotewe na imperialiste iyo mvuze imperialiste mwamumva ko mvuze ko nirwanya paraporo ya Oriya ya Chine n'Uburusiya mvuga ibyabaye mvuga ibyo nabonye bari abantu ntibigeze batugira abacakara ntibigeze batugira badukoloniza ntibigeze batwica ibyo ni nabo babirebe barebe ibyo mvuga ko ari byo icyo gitabo kirimo ibice bitatu nahereye ku bucakara niyo nakwita chapitre ya mbere Afrika ni victime d'abord ni victime ya nature yayo ukwiremye uko abanyafrika ari abantu bakunda abantu ubumuntu bw'abanyafrika nibwo twazize ubwa mbere abamissionnaire aba-explorateurs bazaga n'abamissionnaire baje abageze mu yindi migabane nko muri Japan muri Aziya barabatwikaga libre bakabatwika twe twarabakiraga tukabaha amagi tukabaha inkoko tukabatwaza ibintu tuzi ko ari abantu bazima donc tubanza kuba victime ya nature yacu baraza escroquerie internationale batugurisha ibyo badafite baratugurisha bagura umuntu bwacu batugurisha ibyo badafite sinzi ko mu byumva batugurisha Imana batagira kuko Imana si yabo Imana ni yacu twese ariko twarayibuze gute twabuze Imana gute none ntituyishyura se niba ushobora gufata iminsi ingahe ujya gusenga utanga amaturo icyo utakore niki ari amasengero bubakaga nka Sainte Famille uzabaza abantu bate Sainte Famille hari franga bahembwaga ababumbye ari amatafari hari franga bayatwara ku mutwe hari franga bahembwaga Imana barayitugurishije noneho batwereka ko atari abantu nkatwe biha ubushobozi badafite tubabona nk'atari abantu nkatwe kuko niba umuntu ashobora kukubwira yuko araguhindura uri mubi arakugira mushya arahindura nature yawe urwanye kamere yawe nimbi ndakora ukuntu ubona indi kamere nziza izatuma ujya mu ijuru ukatangira kwirwanya wowe ubwawe urarwanya nature yawe kandi bishoboka ubwo ni nka gute kugira ngo byumve neza none se wowe uri umuntu w'isi kamere yawe bakubwira ko kamere yawe ari mbi niba umuntu urayivuga iyo umuntu arakavuga ngo ni kamere kurakara ni kamere gute nature yawe no kurakara sinzi ko mu byumva ukuntu bigenda na adrenaline zizamuka mu maraso inkoni zuzabihindura gute impyiko uzazikuramo barakubwira yuko wowe uri mubi ngomba gukubatiza kugira umuntu mushyashya ushobora kuzajya mu ijuru icyaremwe gishya ubivuze neza cyane arakugira icyari no kuvuga baraturemye turabyemera batabishoboye badukiza ibyaha batabishoboye umuntu akiza undi cyaha gute akora byinshi no kurusha urumva Afrika hano yaguye bizanatugora kuyikurayo
aho hantu niho bagikoze escroquerie utabona uko karifiya kuko biriya abantu ibyo bahereyeho kuko iyo umuntu amaze kumugira gutyo umukoresha icyo ushaka ntabakiriwe ntabakiriwe aba ari uwawe umuntu wamugize icyaremwe gishya wamubwiye ko ushobora kumukiza ibyaha ukamuha pasiporo imujyana mu ijoro ku isi isi ni mbi isi ni mbi ntukabe uw'isi sesa hari akantu nabonye ejo bundi abantu bapositinga kuri WhatsApp ugasanga umupasiteri ari kukubwira ngo ntugaruke ku by'isi kandi ari kwirukanka ajya ku murenge gukurikirana icyangombwa cye cy'ubutaka sesa urumva Afurika ikintu yazize ibyo nta handi babibona ibyo niko nabwo ntabwo babibona muri Chine ntabwo babibona muri Japan ntabwo babibona mu Rusiya urumva iyo umuntu yamaze kugira gutyo icyo ubushigaje ni iki buri mubi yakugize mwiza iyi si ni mbi iyo niho hambere Afurika yaguye ubwa kabiri Afurika iba victime yo kuba reka mbere ko turenga ku cyo cy'amadini iyo turebye ibihugu bifite civilisation sinzi uburyo nasobanura mu Kinyarwanda ariko cyangwa se bifite umuco na gakondo yabyo iyo mu myaka yashize usanga ibihugu byabo abaturage bazi ko bimaze imyaka myinshi ibihugu byinshi byo muri Afurika abanyafurika benshi bazi ko bimaze imyaka 2000 turi mu 2000 Afurika imaze imyaka 2000 abenshi niko babizi ariko nsanga bifite ishingiro umuntu umwe w'umunyamahanga wo muri Aziya w'umushinwa twaganiriye amwe ku abanyafurika turi ibicucu turi abakristo yasobanuye ukuntu ikintu bashingiraho arambwira ati mwebwe mushingira ku bintu byo kwemera umuntu ngo umaze imyaka 2000 abayeho ariyo muntu mugomba gushingiraho amateka yanyu muri Afurika muzika ariho ahera amurugero rw'ikintu bita Great Wall of China n'urukuta ruri mu mujyi wa Beijing yego bakwereka ko nurwo mu myaka ibihumbi byinshi avanje zikiri mu madesa yego bakwereka ko ni ibintu bihari ugenda ukabona ni ibintu rukuta kuri dynasty Qing yego tugenda ukabona ko ari urukuta rwubatswe mu buhanga kandi mbese bafite n'ibintu n'ibikorwa remezo n'iki bya kera cyane mu myaka irenga 2000 ishize kugira ngo ni gute nzemera umuntu ntazi numvise gutyo mu myaka 2000 kandi twebwe dufite abantu n'ibikorwa remezo byubatswe hano dufite tubona mu myaka 5 ishize aya biliyani abantu ni kakuna ubwiye iyo umuntu yakuritse kwa gutekereza ibyawe byose urabyemera kuko n'uwo Yesu bababwiraga ntibamuzi kuko Yesu ntabwo yaje ku isi yavutse Yesu niba ari Imana yabaye ku isi kuva kera oya ibiriya ni ibintu bashaka kugira ngo iyo umuntu ashaka kugira uko ashaka arabanza nyine akagutwara ubwenge nta kindi nibyo bakoze ibyo nibyo bakoze bakoreye Afurika ubwa kabiri Afurika iba victime yo kugira abantu kuko abazungu bageze hano bamaze iminsi mu nzara nyinshi mu ntambara nyinshi kandi bamaze kubona buriya butaka bwo muri Amerika bamaze kwica abanyamerika bahasanze bakeneye abantu baza bajya guhingayo bo ntibari kubona abasore n'abagabo bafite imbaraga zo kujya guhinga hariya baza muri Afurika yari ituwe ntibakubwira aho bajyanye ariko umugore wa Anta Diop ni n'umumetisi umudemographe we yakoze recherche asanga Afurika yatakaje miliyoni 600 kuko ari amato yagendaga 50% barapfaga bagwaga mu mazi bagera no gufata umuntu hano baramaza bakica abandi 5 bageze intare muri plantation barabicaga benshi barapfaga benshi no kubafata nabi Afurika iba victime yo kuba yari puissance démographique no kuvuga yari ifite abaturage benshi isigara na miliyoni 200 gusa barangiza bagubwira ngo bazanye imiti ngo bazanye inkingo icyo gihe ko batari bahagera abo bantu bagize ubuzima bwiza gute nta nkingo nta n'imiti harimo abantu bavuga ngo isi ko Afurika itari kure urukingo itari kure imiti abo bazungu bataraza Afurika babayeho neza cyane bavuzaga imiti yabo pharmacopée imiti gakondo ahubwo abazungu baziye
bashatse gufrena ubushakashatsi bw'abanyafurika kugira ngo babone bacuruza imiti yabo. Noneho bazana n'indwara abanyafurika batamenyereye, utashobora gukorera umuti w'iyo ndwara n'ibiwanyu, ariko abanyafurika bari capable kwikorera imiti. N'uyu munsi babaretse, nzi yuko hari imiti bakwikorera tutiriwe turya ibyorezo byabo. Ubwo batugira ubucakara, baragenda barabakoresha imyaka 400 bakorera imperialiste. Niho ubukungu bwabo bwavuye, niho batangiye kugira ama industry babikuye muri production nini yavuye mu baturage bacu mu Banyafrika. Byaravuga nabwo byo muri Amerika nicyo bya mbere byezaga itabi byinshi, koto nyinshi. Muri icyo gitabo birimo uzabona amafaranga bakuyemo kubera abacakara. Kandi kwa kurinda kubwiye hano hari abamisiyoneri bariko barona abantu mitwe, na hariya hari abamisiyoneri bigisha abacakara. Bakabwira ati niko Imana yabigennye, mugomba gukorera abazungu, ati mwebwe muri amaritiri ubuzima bwanyu nk'ubwa Yesu. Ati urabona mu gukora isukari nta nganda zariho, bakoreshaga muri asikre. Iyo muri asikre yakoreshwaga n'ingufu, manivere yatumwaga n'abacakara. Iyo meri yaguca nk'urutoki bakaguca ukuboko, washaka guhunga bakaguca ukuguru. None bakabwira ati mwebwe igikuru nuko mwihangana mugakora neza, muri abamartire muzajya mu ijuru. Ati icyo musabwa ni ugukora neza, ushatse gutoroka mukamurega, ntimugire ikintu mwononera abo mukorera. Buri mugoroba gutyo abacakara bageraho bumva ko babayeho neza no gusumba abo bakorera. Ushatse gutoroka akaruba murega, uzi ukuntu bamuhanaga, uwo bafashasha bita remaro, muzabyo bose remaro, bagushyiraga mu ngunguru batubuye n'amafili de fer. Amafili de fer menshi bakagushyiramo, bakayihirika ku musozi, bakagutora munsi y'umusozi watobaguritse. Ari amatije de fer yagiye agutobagura. Babacakara bene wanyu bakaza kugusengera banishimye, akavuga ati uyu nguyu yarashatse kurenga ku mategeko, ati ngo nimumera gutya nakazi kanyu ntaje muzabona. Ati mu ijuru muzabomerewe neza cyane, hano murasonza, hariya mu ijuru ntimuzasora gusonza, hano murakubitwa, na Yezu yarakubitwaga, mwambaye ubusa, babahaga ikarisi imwe ebyiri mu mwaka. Ati Yezu ntiyari yambaye. Ati babita amazina atari ayanyu, amazina mabi. Ati na Yezu ibi byamubayeho. Ati rero mwebwe muri abamartire. Ati mu ijuru nta nzara muzabona, ntimuzavunika. Iriya nyanja baturumatije babatagamo, inyanja zo mu ijuru n'iz'ibirahure. Ati imihanda ni zahabu. Ati abacakara babaho neza bishimye ubucakara. Urumva Afrika aho itabaye victime ni hehe? Ibintu se by'uko Afrika yabaye victime, iyo ugiye kureba intambara z'amadini uyu munsi nta muzungu uzirwana. Iyo ugiye kureba n'intambara zirimo abantu bicwa, usanga zishingiye ku moko n'amadini byazanywe n'abazungu. Ariko abazungu ntabwo bakibirimo, babisigiye abanyafrika bamaze kubishyiramo. Afrika izarekera kuba victime? Biragoye kuvuga ngo abazungu ntibakibirimo, ariko noneho nakubwiye Afrika uko imeze. Niba bazinga iyo ntambara batarakononye gutyo, wayitera intambara y'idini ushaka iki? Hari ikintu mutajya mwibuka, ibintu bibi abazungu bazanye muri Afrika, wagize ngo babikuye hehe? Ni ibintu byabaye iwabo, bazi ububi bwabyo, kuko batarabona Afrika bibi byose byabaga iwabo. Ibi biri kubera muri Afrika iwabo byabaga binarenze. Ibi by'amadini iwabo byari birenze, bajyaga barara buri gihe, barara hamwe bagurisha ibintu byabo ngo Yesu araje bajye mu ijuru. Bamenya ingaruka byabagizeho, barabitransfera, barabituzanira.
ibintu byo kuvuga civilisation bavuga ko batuzaniye Afurika niyo yasibirije Uburayi. Afurika niyo kontinent yabaye ubwa mbere, ibyo mwese murabizi. Abazungu ntibari bazi gusoma, ntibari bazi kwandika, ntibagiraga amashuri, ntibari bazi kurara gutandukana n'inyamaswa. N'abamore bafashe binjiye Uburayi. Abamore bavuye muri Amerika, muri Afurika ya ruguru, baragenda bigisha, kuko gusoma byavuye muri Afurika urabizi. Afurika ni berceau de l'écriture. Babigisha gusoma, babigisha kwandika, babigisha kugira amashuri, babigisha isuku. Barangije baza kwiorganiza, batsinda Abamore, bya bindi abari byo bazana iwacu, batubwira ko baje kudusiviliza, turabyemera. Iyi dini wabwira Yezu bakubwira umaze imyaka 2 ntibanamwemeraga, ntibari banamuzi, babikopeye muri Ethiopia, kuko Ethiopia bo Yezu no wabo umukoroni wabaza umuzanye. Yesu avuka hariya, barabizana bababwira ko Yezu ari umugereki, turabyemera. Gusoma, biblioteke ya mbere ku isi yabaye muri Djibouti, Alexandrie. Abagereki bahageze bamaze imyaka 23 bakopura ibyo bitabo bihari, barangije barayitwika. Bavuga ko biblioteke ya mbere iri mu Bugereki, abari babizana, turabyemera. Izo ntambara z'amadini byo si ibya kera cyane, uzabazi si ibya kera cyane. Abapro n'abakatolika batemana muri Irlande nta butabizi, abayigino n'abakatolika muri France nta butabizi ibyo bintu. No muri Amerika umuntu utari umupro yagiraga ikibazo, ariko iwabo barabirengeye, bamaze kubona ko ntacyo bimaze, babizana iwacu muri twe tubisiga. Nta dini na rimwe Yesu yigeze agira. Rero iyo tuvuga ibyo no gutandukanya idini n'Imana, kuko idini n'Imana ntacyo bipfana. Iyo idini n'Imana byagera icyo bipfana, haba hari idini rimwe, noneho hari amadini utabara. None se ko dusenga Imana, kireka niba bemera, nuba bazi ko dusenga Imana nyinshi, nuba Imana ari imwe, kubera icyo amadini menshi. Simbona rero uwo muntu ushobora kwibaza yuko kuvuga ko Imana n'idini bitandukanye wavuga ngo umuntu arengereye, ngo ni ibara ritagatifu. Noneho icyo kintu bita gitagatifu bakwiye no kumva ko kudasubira kugiha agaciro, kuko ni intambara zitwa negatifu. Niba ni kurwazade, iriya ntambara abakatolika batera muri Israel ngo baribohoza barwana n'abamizirima, ikamara imyaka 196, bakica miliyoni z'abantu zirenga 200, ikitwa intambara ntagatifu. Iyo ntambara ntagatifu, ikintu gitagatifu twasubira kugiha agaciro gute? Jihad y'abamizirima, n'ejo bundi mwari ubyumvise igihe bicaga abantu muri France bashushanije Mahome nabi, bakica abantu nka 14, ni jihad, ntambara ntagatifu. Ubwo ikintu gitagatifu asubira kugira agaciro gute? Kuko cyatagatifujwe n'umuntu. Noneho nuko abantu batagira observation, no masengesho arabavuga ngo ketono so sanctifié, ngo kwizina ry'Imana ry'abasanctifié. No kuvuga ni wowe usanctifié, ni wowe wezi izina ry'Imana ryari cyafuye. Bemera vuba na vuba, ntabwo batekereza. Igihe uri ko kubwira ntabwo mpakana Imana zuhangange bwayo. Nta muntu wakana Imana kuko ibyakoze biragaragara. Ariko icyo mpakana ni umuntu ushaka kuyikubwira naho ayikurusha. Nta muntu urusha undi Imana, twese imbere y'Imana turangana. Dr. nshaka kubaza akantu gato, wigeze uba mu Katolike? Niho navukiye, narezwe n'abafreri. Vatican ndayizi yose, n'amabanga yose ndayazi. Nta mugiye kubikubaza, nshaka kuri cya kintu cy'umuntu umwe bakunze ibiganiro dukorana, hambwa turiya muntu ndamuzi yitwa Antoine. Twagiye impaka zikomeye cyane, abwa nti uriya muntu ntabwo yitwa Antoine, yitwa Dr. Rusabagirishya. Izina Antoine urumva icyo gihe bari kwita muri Katolike n'agahinja, ikara akazina k'agakristo. Yari zina bitiri Kristo, kuvuga ngo ni Kristo sefo, kuko yabaye wese ataravuka. Ariya mazina sinzi igituma muyita amakristo. Ntabwo yabana amakristo mu mwito. Jewe nitwa Theogene Manirakiza ngo ni pagani. Ntabwo wakwitwira Kristo ngo witwe Frederic François, ngo witwe Mireille Mathieu. Bihari ibintu bakubeshya, na amazina y'iwabo propre. Yabayeho yeza ataravuka. Donc ni identité baguha.
yesi nahinduye izina nuko nareke identity yanjye y'abanyafrika nari mfite identity itari yanjye ni kwa kundi umuntu umunyafrika nakubwiye bamushyizemo abantu babiri wowe ujya kubitekereza kureka izina Antoine nari maze kujya muri panafricanism ubu abantu bari kuziho bari guhamagaye uritaba ndakwitaba ariko ngusobanura ko ntakirigitwa uretse ko atari benshi bamaze kubimenya benshi kubera izi YouTube benshi bamaze kubimenya ariko noneho ni kwa kundi nakubwiye nikize kuki gusobanurira umunyafrika bamuhaye undi muntu ubu dufite intambara muri twebwe urarwana nawe ukuri ugashaka kuba uwo bakuremeyemo kandi nawe utamushyikira icyo tumumva ikintu bita assimilados abapolitike no bageze muri Afrika ubwa mbere banahavuga nyuma gitangaje bafataga abana batoya bakabajyana iwabo bakabigisha igipolitike bakabatiza bakabigisha n'imbunda bakabagarura muri Afrika bitwa ko batakiri nk'abanyafrika bagafata imyanya muri Afrika y'ubuyobozi bakabagurishaho abacakara icyo gituma abazungu ni ya system bitaga assimilation umukoroni yakwigishaga akanagutoza imico n'imyumvire y'iwabo ngira ngo mu bihugu n'ubundi byakomejwe na Portugal iyo ugiye nka za Rwanda mu murwa mukuru wa Angola ururimi bakoresha n'igipolitike n'igipolitike hose none na za Guinea Bissau ibyo bakurutije bagize na Brazzaville plutôt na Brazil na kuri ya president wa uri wavuyeho Dos Santos urumva ni igipolitike na Brazil no noneho umuntu ugasanga ari double arimo babiri ntega namwe nuko nyine muba mumeze ukumva ntabwo wa umunyafrika wenyine ngo bikunde ugomba kugira undi muntu muri wowe kandi uwo muntu muri wowe niwe muntu civilize niwe muntu uzajya mu ijuru niwe muntu utari udafite kamere mbi urumva wowe wamaze kwiyanga wangane na Afrika ubaho n'isi Afrika n'isi sesa ugomba gukunda uwo muntu wundi ni passport izakujyana mu ijuru uriya wawe ni kamere ni wisi niyo si sesa niyo objectif kandi bayigezeho nanjye ibyo bintu nabibayemo ibyo nabibayemo nabaye mu padiri cyane nabaye mu bafrere cyane n'ejo nagiye kubasura tuganira twibukiranye ibyabo amabanga ya Vatican menshi ibyo twita idini umenye ibintu bikorwa Vatican nta nubwo wasubira kuvuga ikintu na kimwe kabisa umaze kubona nk'ukuntu baruzira mu Papa Jean Paul amaze iminsi 33 kubera ibintu ashaka gushyira hanze baramuruga ijoro rimwe arapfa urabona hari ceremony bakora iyo papa agiye ku meza bagiye kuryama hari ababikira abantu b'abakobwa bahaba yari umu Espanyol umuntu niwe washyize uburozi muri kafe yanywaga baruga papa yes ijoro rimwe arapfa hari igitabo birimo cyitwa Nododien ntabwo ubwo bakibona nanjye nigende nyagisubije nyine n'umupadiri nagiye muri bibliothèque ya provinciale mu frère yitwaga Munyarashoka giye nari mfite urufungo nigiye najyaga nari mfite urufungo rwo kugiwe ndagitora saa 7 y'ijoro ndarangisoma buracya hari byinshi amabanga ya Vatican menshi aha amabanga ya Vatican menshi ni gute umupadiri ajya imbere akajya kuri altari akabwira abakristo ikinyoma kandi ukuri akubitse ahantu mu kabati mu gitabo akuze umvisha ibyo si ibintu bisanzwe ibyo ni ibintu bisanzwe bibaho haba muri religion haba no muri politique ibyo ni ibintu bisanzwe ndashobora kubwira abantu nkabizeza ibi n'ibi kandi nzi yuko bidashoboka none se nakubwiye ko baje batwigiraho batugurisha ibintu badafite batugurisha ijuru turarigura batubwira ko bakiza ibyaha turabibabwira tukumva ko twabikize nta bushobozi na buke bafite kuko n'ikituma Yesu atandukanye na ziriya ntumwa zindi Mahome yari intumwa ntigeze akiza ibyaha Buddha ntigeze akiza ibyaha Yesu nyine wakizaga ibyaha kuko Yesu yari Imana nariko bariya bigize Imana turabyemera tujya kubicuza ibyaha kandi bakora n'ibiruti byacu none se papa barogaga papa nitwa Vicariat ni service Yesu ntibamuroze se gusa nyuma iyo ekipe yose ngo ntiyasubiye kuboneka yakoze operation
reka twigarukiye ku gitabo l'Afrique victime ibyo ni bike twavugaga bene mu bigikubiyemo cyangwa se ibyo ugaragaza iyo ni chapitre ya mbere chapitre ya kabiri ni colonisation bigoye uretse izina bahinduye biragoye kwitandukanya na esclavage aho ndazi ko mutabyumva colonisation na esclavage ntabwo bitandukanye ubukoroni n'ubucakara bitandukanye gute reka musobanurire bakeneye abacakara kugira ngo begisiporate ubutaka bwo muri Amerika banda imyaka 400 birarangiye production irangiye iraho no bakeneye bageze ku indi phase y'ama industrie bakeneye matière première bakeneye abacakara atari muri Amerika ko matière première muri Afrika urabyumva noneho baza kubagira abacakara muri Afrika bakoraga ari amashome de fer barahembwaga imihanda barahembwaga kucukura amazaba barahembwaga bari abacakara muri Afrika ubwo se bitandukaniye he reba Kongosia uza nuko taragera Brazzaville Pointe Noire hari chemin de fer iva Brazzaville kagera Pointe Noire ku Russia ibirometero 800 na bayikoreye ubuntu abantu bayikoreraga ubuntu hafi 30 kubera inzara mwese ubucakara butaniye ubwo colonisation n'ubucakara bitaniye ibyo byangora kumbwira ko bitandukanye gusa bari bitandukaniye naho bwakorewe ubwa mbere bwakorewe muri Amerika noneho ntibikeneye muri Amerika kuko nabwo ko bana bagaruye bazanye Liberia na Syria nuko batashoboye kubagarura bose harimo ubundi bashaka kubagarura bose bakabagarura noneho ubu icyatumye batanabagarura bose nuko muri Afrika harakira abandi iyo biza kuba nk'igitangaza muri Afrika akaba nta bagihari babaragaruye bariye avec les mêmes moyens nuko babajyanye barabagaruye kuriya bakaba bacakara hano muri Afrika donc bitandukaniye mu mbare mu mbira bitandukaniye chapitre ya gatatu yo ni inzozi mukabya ni rêve comme on dit chapitre ya gatatu ni États-Unis d'Afrique ndabizi birabatangaza mu États-Unis d'Afrique muri macubwa mu chapitre ugaragaza uburyo États-Unis d'Afrique yabaho ushobora kuba en fait turabona ukuntu mbivuga ari inzozi ndaproposa icyakorwa kugira ngo ibiho nkaberekana ama exemple y'izindi États-Unis na avantage bifite noneho nagize n'Imana ngo hari n'ibindi bihugu bishaka gukora États-Unis Canada Australia Nandera bari Indochine nka bine cyangwa bitanu bishaka gukora États-Unis donc Afrika yari kureba inyungu ziri muri États-Unis ntubona uburayi Union Européenne iza kuba États-Unis d'Europe uyu munsi nta kintu Amerika iri guraho ariko Amerika yakoze uko ishoboye irwanya na Union Européenne icyo cyatumye burya n'Ubwongereza buvamo iza kuba États-Unis d'Europe nta Bwongereza bwaravuye Amerika itinya mu rivale iratinya États-Unis d'Europe noneho mbwira ukuntu itatinya États-Unis d'Afrique ibyo bihugu bishaka gukora Canada na Australia na madominiyo y'uburayi bitegeko na Queen Elizabeth urabyumva birashaka kuva muri iyo dominiyo birashaka gukora États-Unis bakora igihugu cyabo na ntuzi na Argentine nayirimo muri ibyo bihugu nakubwiye ikindi nakibagiwe ndaza kuramba ikubwira ubu rero biriya bishaka gukora États-Unis Abanyafrika niturabare abantu bakadutanga tuzaba twabaye ibicucu dukwiye natwe gukora États-Unis d'Afrique bariya ni kubera ikishaka iyo bacyari ikintu kibi ntabwo arabasha kubikora ubungubu kandi simbona ukuntu wambwira ngo États-Unis nawe twicaranye umbwire inconvénient ya États-Unis d'Afrique ntayo wabona harimo ama avantage gusa nizi ntambara ubona zizaba zikibaho izi dushyize hamwe gutya none se deja niba dushoboye gutabara ibihugu bibiri turi igihugu kimwe imvire twese turi hamwe noneho mu gitabo cyawe aho uvuga wenda États-Unis d'Afrique ugaragaza uburyo yabaho wenda ugatanga n'ubujyanama yego ndagaragaza ndabanza nkabereka muri introduction nkabereka avantage ibihugu byakoze ama état fédéraux byabayeho neza n'ubu niba Nigeria ari ja économique muri Afrika ni ibihugu 36 byafatanye
ukuntu no bari abantu babirwanya sinzi kuzi Biafra warumvise intambara ya Biafra ntabirumva mu mateka Biafra ni agace ka Nigeria karimo na peteroli abafaransa bagize ishyari ko Nigeria koloni y'abongereza bashaka itimbaraga boshya Biafra ngo ishake independence yomore haba intambara yamaze imyaka nk'irindwi baratsindwa ariko iyo ntambara yarwanywe n'Ubufaransa indege zose zacaga Gabo na Cote d'Ivoire donc bashyikiye Biafra yomore kuri Nigeria kugira ngo Nigeria itimbaraga byari nakubwiye bya rivality bangana suvuga ngo ari Abafaransa bakundaga aba Biafra no bagira ngo Bwongereza gusa bute imbaraga muri Nigeria ubwo ndashaka kubwira akamaro ka niyo ntuze Nigeria iyo taba ibihugu 36 bifatanye ntabwo bari ya mbere muri Afrika iya mbere we iba ari Ethiopia cyanye South Africa Ethiopia nayo urazi ko ari empire ni ibihugu byinshi bifatanye igihugu kimwe biragoye kugira ngo kibe puissance kuki igihugu gifite cyose cya Afrika gifite umutungo kamere Chuki kuri bihugu byibasiwe n'intambara mu myaka yose ishize muri Afrika usanga ari igihugu gifite petrol gifite zahabu gifite diamant n'indi mutungo kamere utandukanye bisobanuye iki bisobanuye ibyo nakubwira ko Afrika bari aba imperialiste abari abazungu ntibazakubeshya ngo baragukunda bakunda ibyo ufite bari abantu gituma ab'intambara nuko harimo abantu baba bavuze bati nimureke bo babirwaniramo nka Mobutu uziko abanje kuba yari y'ababirigi d'abord hanyuma abandi bazungu bagira ishyari bamuca ku ruhande nabo binjiramo abadage noneho n'abanyamerika bazamo noneho abanyamerika baza kurusha imbaraga ababirigi kurya ababirigi bagezeho bakasigarana katanga gusa iyo bimaze kumera gutyo rero haba intambara bari ababirigi baca kuri aba naba baciye kuri Bacyombe barabikundisha abandi baca kuri Mobutu noneho Mobutu na Cyombe bakarwana gutyo ni ukubera ibyo nta kindi byose ni imperialiste Afrika ishyize hamwe ibyo byose ntibyasubira kubaho iyo turi kuvuga ku bijyanye n'ibitabo gusa twavuze kuri cya gitabo cyawe Imperialisme de l'Afrique yego abantu benshi bagiye batubaza ahantu gishobora kuboneka iki gitabo cyawe numvise ibikubiyemo twagiye tuvuga amahushuka tutinjira cyane muri content ya buri kimwe tugisesengure bizaba byiza ko utahanzajya nanakubaza narasomyeho ibikubiye muri chapitre kugira ngo turusheho kugisobanukirwa ariko kandi hari umuntu dukurikiye ashobora kuba yifuza kuzabona iki gitabo cyamaze kugera ku isoko niba kiri ku isoko kiri hehe ntabwo kirahagera kirasohoka mu cyumweru gitaha ariko ahantu nkunda kubishyira ubwa mbere ni mu Kirezi librairie Kirezi ariko noneho hari n'abandi bo hanze y'igihugu muri Burayi na Amerika nenda kwikoza cyane nagiye mbona abantu badukurikirana abantu benshi muri diaspora batubwira bati ibitabo mu buryo buri soft mu buryo ashaka kukibona ku ma platform nka za Amazon n'ahandi bagurisha ibitabo online ngira ngo iyi nshuro wazabitekerezaho yaba kimwe cya mbere n'iki ku buryo rwose nagize imana kubera hari abantu bakurikira ukwezi cyane bakorera igacuriro bacuruza ibitabo kuri platform baranyandikiye barambwira ati icyo gitabo cyawe uzakizane tuzagikora publicité tunagicuruze kuri platform ibyo byose nzabijyanayo rero rwose be tranquille nanjye numvaga mpangayitse kuko kubibagezaho byari bigoye umuntu uri muri Amerika umuntu uri muri Canada bo muri Canada cyane ngira ngo ajyabaho n'ikibazo cy'uko iyo bigurishwa gutyo online n'uburyo nabona bwo kizakomeza kubaho na nyuma y'igihe runaka buba bworoshye kubera ko monde turimo iyo ubashije kubika ibintu ku buryo bw'ikoranabuhanga biroroshye c'est ça nakubwiye yuko ibyo uvuze utumye asubiye inyuma bibliothèque ya Alexandrie iza kuba mu ikoranabuhanga ntabwo yari disparesheje noneho Afrika uri ukuntu yagize ibyago nk'ubu Egypt abantu bazi ko ari yabirabura ni bake cyane hari umufaransa twadise tubabwira ukuntu civilisation yose yavuye muri Afrika civilisation du monde entier yavuye muri Afrika ntavuze Aziya bifitiye yawo uri abashimwa yabo nini yakera cyane ariko uburayi bwasubijwe na Afrika tumubwira ukuntu byose Mari yavuye muri Djibouti philosophie Mari yavuye muri Afrika philosophie tutu umuntu France umwe
bariya bajenari ukuntu badasoma cyane batari kiritive ngo Djibouti ntabwo ari Afurika mbese iri he ngo ni accident géographique donc ikiza kuko ifite babona ibarusha ikintu bavuga ko atari Afurika ariko ubundi ni Afurika y'abirabura ba Farawo barabirabura ba Moise barabirabura ubarusha inzobe ariko tuvuze nk'ubufarawo mu bijyanye n'amadini Farawo bisobanura umugome umwicanyi umuntu washyize abanyesirayeli mu buretwa niyo sura usanga barambitse Farawo no bari abantu basoma babwirwa ibintu batabizi uza usomye histoire ya Egypte ntabwo Egypte yigeze igira abacakara n'umunsi n'umwe barabesere Israel yari province ya Egypte nabagiye kibayikase bari kugira abacakara binabo gute Egypte ntihagiraga prison ntihagira gute gusa muri Egypte muri droit yaho nk'ubu nkwishe nabagobrije yo gukorera umuryango usize nicyo gihano bampaga umuryango abana bawe nkabarera abanjye ku ruhande nkarera abana bawe icyo gihe nakoraga mu masambu yawe donc nagomye kwitwa nk'umucakara ariko nabaga ndiko ndarije ibyo nakoze nuko byari kurenza ko nta prizo bagiraga nta prizo zabagaho nta guillotine ntibicaga abantu ibyo bintu ntabwo byabagaho muri Afurika